umva nkubwire bro nyine yuko ngira inama nyine tu mu minsi ishize arumbebe nyine tureruka kuryamana urumva umbebe mwiza kabisa uteye neza kabisa naramurebye ndavuga uti uyu mbebe byanga byakunda agomba kugira uko ngenze uwo mbebe twahuriye ahantu nyine mu kabari nyine nagiye mu kabari ngo nari nkigera inaha ndavuga uti rero sinari nkumbuye ibice by'inaha utubari twinaha nuko ndinyabya njya mu kabari ngeze mu kabari mahurira n'umudemu demu mwiza byatari yari umuseriveri waho kikona mbebe yaraje aranseriva bro ahindukiye ndebye ikibuno afite ndebye uburyo areshya kabisa mbona nizaguzanjye bo nyuma mbeba makeya nk'umukiriya nyine bisanzwe ngiye gutaha urabizi iyo warubye ntabwo wagenda udatanze tipu mbebe iramuhaye tipu kabisa ya danje arishima arambwira uti kuva na iminsi maze nkorera hano niwe muntu wa mbere umpaye tipu ingana gutya mbonye umbebe aba excited nyine yishimye nahise nanjye nkora iki mwaka nimero umukobwa mwaka nimero ndagenda ndatangira ndamwandikira ndamutereta nari namwishimiye pe ariko ntago nari namwishimiye ibindi bintu byacu byo kuvuga uti mbonye umukobwa mwiza ndahita murya ujya njye nari namukunze nshaka yuko twagirana umubano nyine muremure umukobwa twaratangiye turaganira noneho uriya umukobwa wamuhaye ikintu bita amafaranga iwana yishimye aguha umwanya bibi yaragiye ampa umwanya turaganira ambwira life yiwe numva n'umbebe wabayeho nabi bya hatari nanjye mubwira life yanjye dutangira kugenda tumenyana urumva byabaye ngombwa ko n'umunsi ukurikiyeho nasubiye muri ka kabari kugira ngo nongere murebe numvaga mukumbuye mukobwa ubushuti bwacu burakomeza ntangira kujya njya muri ako kabari kenshi umukobwa nkamugurira iwana bibi turagenda tube inshuti hahandi naje kwisanga umudemu namukunze nyine tu iwana namukunze numva namukunze nari ntaramusaba yuko turyamana icyo gihe oya ubwo ari ubushuti busanzwe kuko uranze njyewe ntago niyo naba nakunze umubebe mvuga ngo numugirire irari ndashaka yuko turyamana njye urabizi ukuntu ngenda ndaza nkabanza nkamutereta nyuma tukajya muri ibyo ariko noneho uwo mudemu twahuriye ku kabari wowe byaje kurangira ntangiye kumukunda biri seriye nyine bya nyabyo bebe ndamukunda ngeze aho ndatura ndabimubwira kuko twaranaganiraga cyane kuri telefone nkabona nawe bisa nkaho ewana anyitayeho yari amubwira ubyuka mu gitondo yabona naramwandikira akambaza uko naramutse ukomeze akansaba ifoto yanjye y'ako kanya na nimugoroba naba natinze kumuvugisha we ubwe akamvugisha akambwira uti urahari neza nishimiye kukubona none mbese namuterese nkeka yuko ashobora kubyemera nkibimubwira yuko namukunze bibi ntiyanguye yarambwiye uti ntakubeshye nanjye naragukunze mbona uri umusore wiyubaha uri umukire ariko wicisha bugufi cyane ntiwanabimenya bo mbebe nyine ubwo sinzi ubwo babakira urwego waba ariho gusa ngiye namwitayeho mbona bisanzwe tunabirenze namuhaye bo mbebe ubushuti burakomeza noneho tujya mu rukundo turakundana iwana bimwe bya nyabyo noneho tumajije kumva yuko dukundana bro twaragiye noneho tuba inshuti umubebe dutangira kujya dusohokana none ikintu namukundiye ntabwo ari bababebe nyine wumva yuko niba mukundanye mugomba guhita muryamana uya bebe twaragiye dukubita amezi agera muri ane dukundana ntaramusaba na rimwe ariko atari uko mbishaka ariko mvuga uti igihe kimwe nzabimubwira ariko reka mwereke ko atari cyo ngendereye si uko ntari mufitiye irari ryari rihari iyo ukunda umuntu nawe urabizi ariko nashakaga kubanza kumukonfirima nibura runo bebe bakora mu kabari baba bateretwa n'abatipe benshi n'abagabo benshi no mudemo mwiza nk'uwo nguwo aba yirukwaho n'abasore benshi njye rero narebaga nkavuga uti n'ubundi imyaka yanjye y'ubukure irageze mu gihe cyo gushaka umugore kirageze mama ajya abimbaza reka uyu mbebe mbanze mu konfirime ibyo bindi bizaza nyuma bebe twaragiye dukubita amezi ane atanu dukundana tutararyamana ansura ariko nkirinda yuko arara kuko iyo arara nari ku murongo arasinkureshya umbebe mwiza nk'uwo nguwo ubu yandara iruhande kuko akagenda
nanjye nirinze ikintu cyatuma ngirira ari cyane. Hashize amezi atanu demo rimwe twaraganiriye arambwira uti sisheri ko tumaze igihe kinini dukundana ubundi ubu tukaba tutaranakora n'urukundo na rimwe gutyo ngo turukore. Ubundi burabyo birakwiye, njye numva niba nkundana n'umuntu dukwiye kumenyana bihagije tukajya tunaryamana turi mu isi twambaye umubiri. Njyewe ndabikumbuye nkumbuye kuryamana n'igitsina gabo kandi mfite boyfriend. Rero numva niba mfite umuntu dukundana ariwe dukwiye kuryamana, narinze kujya hirya. Bro, babi yarabimbwiye nakubeshye numva ndasebye. Numva ndasebye mu gihe njyewe narinzi yuko ahubwo azanshimira akambwira uti uri intwari, ntabwo uri ba basore baba bashaka kuryamana n'abantu. Bebe yaransetse kabisa, ariko ndamubwira uti nanjye ndabikumbuye ariko igihe cyabyo cyari kitaragera, ariko niba ubishaka rwose ndahari turakundana rwose, njye nta kibazo mfite cyabyo. Mbo umudemo arambwira uti kwanza ninza kugusura nzarara kandi tuzabikora. Nuko yambwiye arambwira uti ubundi buri gihe ndaza nkataha, ariko noneho ninza kugusura nzarara tunabikore, mfite amatsiko yo kureba uko ubikora, ngomba kukumenya ntabwo nkuzi bihagije. Nuko yambwiye arambwira uti kandi ikindi ngo uko yiyumva ntabwo yabana n'umugabo batararyamana. Mbo mudemo naramubwiye uti rero urabizi weekend mba ndi mu rugo weekend guhera kuwa gatandatu no ku cyumweru, noneho uri kuzansure kuwa gatanu tunamarane weekend yose. Nanjye nahise mvuga uti niba ashaka yuko murongora naze. Bo mudemo arambwira uti nta kibazo usige uzarota weekend hageze. Bro numva naramwiteguye ku buryo sinzi ukuntu nabikubwira, numvaga uwo munsi ari umunsi urenze kuko reka muri iyo minsi yose nari maze namusaba yuko turyamana nta n'undi muntu yigeze mpura nawe. Oya rwose, buri iyo ukunda umuntu uba wumva nta n'undi muntu wagukurura. Iyo ukunda umuntu bya nyabyo uba wumva nta n'undi muntu wagukurura. Umunsi warageze kuwa gatanu demo gitondo arampamagara arambwira uti sheri ndumva butinze kwira, ndumva utinze kwira, singira ruta nsoje akazi saa mbiri ndahita mfata moto mpita nza kukureba, nta n'ibyo guca mu rugo ngo noge ndogere iwawe. Bro nk'umuntu witeguye umugore kandi witeguye kurongora, uwo munsi naragiye umve ngo nanjye narogoshe kwa kundi umuntu yitegura nyine umururumva n'ubwa mbere tugiye kubonana ntanzi simuzi narogoshe tutakajerete ndogosha ndavuga utushobora gusanga atabikunda akambona nabi reka nanjye nitegura umugore. Mbese ikindi kintu nateguye, nateguye n'udupretense ndabyibuka naratuguze muri farumasi ndavuga uti never know dushobora kuzikoresha. Bo nuko bebe ndamutekera guhera mu masaha 12 nyine nari niteguye pe ubyumve, nari nahinze nanjye nashikoye. Azo mbebe wakwisabiye ngo urashaka yuko muryamana nawe urabizi uburyo mbebe aba ameze. Mbo umaze kugoroba saa moya na 40 bebe yarampamagara ambwira ati nonaha shift yanjye ndayirangije ngiye gufata moto. Bebe yaraje aransura ewana ndamusuhuza ndamwakira mbanza muha keya. Ubwo hashize umwanya nibwo yambwiye uti arashaka gukaraba mwereka dusha ahantu iri mu cyumba cyanjye muhaka iswime umpepe ajya mu cyumba ajya muri dusha arakaraba genda. Ariko numvaga mfite isoni buri yuko ndi umuntu cyane sinzi ukuntu biba bimeze, ubu ufitemo akantu ka koto uko byagenda kose ntabwo ukabura. Bro uriya mudemo nari nsigaye mukunda ahandi nanjye nabonaga nawankunda ku buryo navuga guti uriya mubebe niwe nzagira umugore byanga byakunda. Mubebe yavuye gukaraba araza ngiye gukora mbona aje muri saro kuko ngira nicaye muri saro ntabwo niyiriwe njye mu cyumba ngo njye kumusagarira. Oya nagiye gukora mbona umubebe avuye mu cyumba aje afite igicupa cy'amavuta araza ngiye gukora mbona akuye hesi imashyize hariya. Bro nabonaga ari mwiza ndebera inyuma imiterere none hakuyemo ye baba we ntararebye ndavuga se umubebe man ari ntabwo ari ukuvuga ngo ni umubebe mwiza cyane pe uhari uriho ariko
muri guzanjye nkunda yaje ari igisubizo naramurebye ndavuga uti uyu niwe mugore nshaka Pepe arangije nta yeso nagira buriya mu bintu namukundiye ari sharp araza mbereza igicupa cy'amavuta ya mavuta yanjye arambwiye uti ugiye kunyisigira narahagurutse umupepe ndamusiga umubiri wose ndamusiga musiga amabere ndamusigaga amavuta ya gikotoro musiga amabere ndamanuka musiga amabuno ariko ababebe batwara amavuta menshi niba ari uko ari munini bro uza amavuta namusize narebye mu gikombe mbona amavuta nisiga nk'ibyumweru bibiri niyo musize muri ako kanya uko bisa niwe umusize umuzimanganye wese wese naramusize ngira ku birenge ndimo ndangije kumusiga narangije kumusiga kabisa nakubeshye meze fo numvaga nshaka kurongora uwo mwanya umubebe yarahindukiye arandeba abibonye yuko nanjye mu maguru byahagaze nta kuyirojya mu bintu byinshi yarandebye ubwo byanga byakunda nanjye umwanya namaze ndi kumusiga namushyize muri modu bebe yarahindukiye arandeba arampata aransoma turasomana uwo mwanya bitagiye mu bintu byinshi nagiye kumva numva afashe ipantaro yanjye ariko ubwo iminwa yari ifatanye turi gusomana Bebe afata ipantaro yanjye arayifungura ubundi ikabutura arayirekuriragwa ankuramo imyenda abazamuye umupira awunkuyemo bro ariko numvaga mfite akoba mani ntabwo wabyumva iyo ufite umuntu ukunda uvuga ute se ubungubu nakuramo agahita asanga uko yanyekaga sika nsanze ndavuga utushaka gusanga Bebe yaramenyereye nk'abajama bafite ibikoresho bya danje yareba njyewe akabona afite akantu ka fo ariko ndavuga uti byose n'undi ni hahandi amaherezo n'undi agomba kubibona Bebe ankuramo umupira ubwo nsigaranye iki box ariko nari nashyuka pe Bebe sasa twarakomeje turasomana mu gihe turimo turaryana iminwa Bebe atangira kuyikarisa ariko noneho ayikarisirize inyuma inyuma ya box akajya yifata gutya ariko afatira inyuma ya box Bebe yarajya karisa binara hejuru ku mutwe arankarisa iwani njya aho ndasara umubebe turasomana umubebe ngiye kubona mbona atangiye kundi gata binara gutya mu ijosi bro narebye umuntu tumaze amezi atanu dukundana ubu kurya arimo arankura ndavuga se ndi kurota navuga uti mana uburyo ibintu mbona ari byiza niba ndi kurota unamfashe sinkanguke bitararangira Bebe yarankombye afite ururimi yagiraga gutya mu gihe turimo turaryana iminwa agahita anyiyaka agahita nzenguruka gutya nkajya kumva nkumva nkurije ururimi nka hano mu ijosi akaruzamura urumeza nahitaga nzara urumeza umubiri wose iwan Bebe yankubise ikintu bita gukarisa ndavuga uti mva abantu baratandukanye umukobwa yarakomeje arankarisa iwan turakunze turasomana ngiye kurambura umubebe rero naratutubikanye ndavuga se Bebe rero nuko azanye icyo kera bigenze aratutubikana ngiye numva ngize n'ikibazo nsa nk'umwiye akandamubwira sheri kuri kuzana icyo kera cyinshi ni ukubera iki kuko ni ubwa mbere ngiye nari mbibonye umuntu atutubikana gutyo gusa ntihashyushye nta siporo ari gukora hoya arambwira uti niko meze njyewe iyo numva umutima uri gutera cyane mfite irari urukundo rwinshi nashyukwe nyine ati niko mba meze ndumva umubiri wanjye wabaye nk'amashanyarazi Bebe yari afite irari rya danje bo uwo mwanya Bebe yagize utya ahita amanura ya boxasasi amaze kuyimanura arunama mbona asutamye hasi agira gutya nk'uko wasoma umuntu ku munwa akabizuka gutya gasanzwe ansoma ku bintu ariko nguma kumwitegereza mu maso ngo ndebe ko yabagaye cyangwa ashimye mbona na reaction mbonye yindi itandukanye ndema arangije arahindukira bro arahindukira ntera ikibuno afite ibisabo mbwire mu kwereka mu ifoto amafoto y'inda yafite uretse mbanze mu kwereke bundi kubwire n'umuntu nzi reba aya mafoto wamubonye reba iyi ngiyi noneho reba iyi bro Bebe ameze neza bo ikintu cyakurikiyeho mu demo yaneye umugongo ubwo yibuke nambaye ubusa buri buri antera ikibuno arangije arambyinira noneho akajya abyina
ariko ayifata nkumva arimo arasa nk'ushaka kuyiseseka bene hari hagati y'amabuno. Bro, baramansurira arabyina, naramurebye ngenda avuga se iyo mukobwa ko narinzi ko yitonda, yitonda ifoto. Bro, njye narinzi ko umukobwa demu yitonda, yankoreye ibintu ndavuga uti cyokoze. Demu yankaragiye ikibuno, arambyinira akajya agira atya, akajya akomanya amabuno akajya akubita, ageze aho ngiye kubona mbona arunamye, ashyize amaboko hasi, ubundi akaraga amabuno. Bro, yankaragiye ikibuno, ntumbaze uko byagenze, nashidutse yinjiye. Gutya yahise yiyubura irinjira. Imaje kwinjira, nyikubitwa nawe yagezemo ntabwo wayikuramo. Nuri umuntu nk'ukunda wakujya kugize nk'umusazi wanatakaye wataye ubwenge. Nahise nkora iki? Nahise ntangira kumurongora sasa. Bro, yunamye amaguru ari hasi, amaboko ari hasi, kubera yuko rero ari muremure. Ntabwo nyine navunikaga cyane ngo bigorane kuyishyiramo, hoya twenda kureshya. Bebe natangiye kumurongora yunamye, mbese nanjye sinzi ubu ntabwo navuga ngo byagenze bite, ni ibintu byikuze. Bebe ndamurongora ngiye kumva n'umwumbe barataka koko. Numvishe asakuza ndavuga uti rero iyi nduru ntarakubita cyane, reka ncomeke radiyo ntiwamenye. Ncomeka radiyo, naje gucomeka radiyo ku bw'amahirwe ngiye kumva numva ivu ritangiye kujojo bibira amanotsi. Yeyeyeye bro, Bebe naramurongoye ndavuga uti se wanyizaniye. Naramurongoye Bebe azana ifuro, azana ifuro wa bundi Bebe azana ifuro mu bintu byari byiza. Bebe woroshye uryoshye kandi ntagananirwa. Hashize umwanya nibwo ambwiye uti reka duhindure posteri, ndumva ndushye kunama. Arahagarara, ahubwo nurahagarara ndeba. Bebe twararonguranye kabisa, ndagenda mera nk'igicucu. Byari byiza, birarangira. Bimaje kurangira, urumva naravuze uti shaka nkubwire urantunguye. Narabimubwiye navuga urantunguye biteye ubwoba. Arambwira uti rero ngiye nikomeze, ndiyo nditonda, ariko iyo ngiye mu kintu nyijyamo, nyigiyemo ntabwo nkunda kwisondeka. Arambwira uti niba ngukunda tugiye kuryamana, kubera iki nguha nitangira itamase kandi nanjye mbishaka. Ngomba kuguha neza, cyane ko iyo nguhaye neza nanjye numva biryoshye. Uti biriya byose wabonaga nkora ntabwo nabigukoreraga, ahubwo njye nabyikoreraga. Ewa, numva mu Bebe yemera n'ibintu by'imibonano. Arangije arambwira uti ariko sheri, nawe wanyemeje, wantunguye, nabonaga witonda, narebaga nkabona umuntu tumaze amezi atanu dukundana ataransaba, nkakeka ko utabizi, ariko natunguwe. Mbo, aho twarashimanye, noneho ndangije ndamubwira uti ahubwo nari naguze Prudence nzi yuko turi buzikoreshe, nje duka tutazikoresheje. Bebe araseka arambwira uti nta kundi turakundana, nicyo cya mbere. Ibya Prudence sinabitindaho. Mbo, Bebe ajya kuntekera, ntekera yambaye uko yavutse. Ewana bro, nari nabaye nk'umukire, nagiye nicara gutya mu ntebe aho mureba neza arimo arateka, akajya kati inyanya agakata karoti nkabona arabyinnye. Bebe arantekera, ariko urya ijoro nabonaga ari undi muntu pe, ntazi sinakubeshya. Gusa uwo nabonaga yari mwiza muri uwo mwanya, muri uwo mwanya. Kuko urabona nk'iyo ugiye nko kuryamana n'indaya, indaya iba ari nziza, indaya igukorera ibintu udasanzwe ukorerwa, indaya igerageza kugushimisha uko bishoboka kose. Rero muri icyo gihe uriya mukobwa dukundana nabonaga yabaye nk'indaya yanjye, yankoreye ibintu bitabaho bro. Ngezeho ndavuga se ndamuhemba iki, ndamuhemba iki ko ibintu nkore bitabaho? Bebe twarararanye, imvura iragwa, umva iryo joro nakubeshye ibyo bintu twarayemo, bwakeye tunaniwe twirirwa turyamye umunsi wose. Nyuma y'icyo gihe rero buri umuntu aguhaye rimwe biba birangiye nyine ubwo ni buri gihe. Bebe twatangiye kujya turyamana kenshi kenshi gashoboka, turaryamana kenshi, turakundana. Ngeze aho ndavuga uti rero uyu mwana w'abandi ntabwo naguma kumurereka gutya, ibitinze biranapfa. Nshobora no kuguma gutya nirara, ejo hakaza umuja mufite gahunda agahita amutwara. Kumva Bebe imyaka 28 aba ari mukuru. Bebe nibwo namupropoje, yaje kunsura, namukoreye surprise kabisa. Nari nateguye surprise ndi njyenyine mu rugo, Bebe araza mwambika impeta arayemera. Iryo joro
kwari dupanga ibintu bya mariage byacu byose dupanga aho tuzaba dupanga uko tuzabaho icyo gihe nibwo nahise mubwira uti ejo mu gitondo ntuzasubire mu kabari ntago nabana n'umugore ukora mu kabari ejo ndagushakira amafaranga kuko kaje nari nzi ifite zitari nyinshi ariko izo gukemura ibibazo nk'ibyo nari nzi ifite ndamubwira uti ejo ndaguha amafaranga ufungura iduka ry'imyenda n'inkweto kuko nibyo yari yambwiye yumva yakora aba yatagikora mu kabari bebe ntiyangoye yahise ambwira uti rwose sinirirwa njya no kwishyuza urakoze kunkura mu kabari nakabagamo kubera kubura ukongera bebe kuko ngo ntabwo kamuhembaga menshi tu wamuhembaga nimba 60 nayo bebe nk'uwo 60 usa mu nzu yangaye gusa nyine yari yabibimbwiye byose yabaga mu nzu ya 30 agasagura 30 akaba yari yarya andi izindi nyungu byo kwambara n'ibyo yaguraga mu matipu mbo bebe bwarakeye muha amafaranga aragenda ashaka inzu iwanabona ahantu heza byahatari hasanzwe hakorerwa n'ubundi bintu by'imyenda bebe turangura imyenda tunagamo imyenda myiza cyane bidatinze bebe satangira no kubona abakiriya kandi nowe ntiyanabahendaga bintu by'abajama b'iki gihe baba bifuza reka reka umupira waguheraga niba yunguka 500 n'ibyo nta bindi mbo namurebye mbona n'umugore kabisa ushobotse ukunza akazi witonda unkunda by'akarusho noneho ukunda imibonano kandi uzi kuyikora naravuze utaba mukobwa we ntiwancika bro nese mpamagare mu rugo bari bakiri hanze ndababwira uti rero mama mfite umukobwa dukundana ndaza kumubereka ku mafoto turi gupanga kubana ese mbere yuko tujya mu bintu byinshi mwumva twaza kurera mariage hehe rero arambwira uti rero n'undi naha tubafite famiye nkeya twese twazitegera tukaza iyo ngiyo kuko niho hari famiye nyinshi zacu abantu bo mu muryango wacu benshi niho bari tuzakora ubukwe aho ngaho numva biroroshye noneho bebe ubwo namupresense mama kuri ku mafoto nyuma ndanabahuza baraganira kuri video call mama taraza nyuma umu bebe nza no kumwereka mu aza no kunjyana iwabo basaza be barambona mama we papa we barankunda bro sinzi ukuntu nabikubwira nararebye ndeba umuryango ngiye gukuramo umugeni mbona ni umuryango mwiza ndeba umuryango nyine mbona ni ibintu byiza cyane kandi ndeba ukuntu umukobwa dukundana mbona ni ibintu by'agaciro hakurikiyeho iki ikintu cyakurikiyeho mbere bapanze ukuntu baza uravuga uti twari dukumbuye iwacu bamaze kuza inaha turapanga turavuga uti noneho reka uyu mukobwa wanjye uyu mushari wanjye nzajye kumwereka famiye yanjye yose icyarimwe n'abandi bose turi benshi famiye yanjye yose bo famiye y'iwacu se turi abantu bakomerekana cyane n'ubundi turahorana bebe wanjye naramujyanye bose bahari mama hari bebe yaje yambaye neza ikanzu igera ku birenge ariko imwegereye ibisusu bigaragara mama aramurebye arambwira uti mwana wa ntabwo bisondetse mbo bebe mwereka famiye yanjye ba burada ba kawuzini bantu bose mbo birarangira ariko tukiri aho ngaho bebe atarataha hari umukuzi wanjye wampamagaye umukuzi wanjye kuko turi kumwe aho ngaho arambwira uti bro iyo mbebe si yitwa gutya na gutya ni yego arambwira uti ko wayobye nyoberwa ibyambwiye ndavuga nawe ibyo gute se bro uramuzi arambwira uti ndamuzi cyane uyu mbebe ndamuzi noneho hari umuntu wese uturogoya tutararangiza kuganira ndavuga turaza kubumbwira ntaribi bebe arambwira uti bro uwo mujama uwo mukuze wanjye arambwira uti bro ndagushaka umbabarire nturare tutavuganye nkeka ko ibi nashaka kumbwira ari ingenzi bo twaherekeje umushiri wanjye arataha noneho igisigaye kwari uguhuza ababyeyi kuko twari bamaze kutumenya kwari uguhuza ababyeyi noneho famiye yanjye n'iyo umukobwa bakaganira uburyo twategura ibirori byacu noneho icyabaye iki maze guherekeza sheri ibintu birangiye kuko twashakaga kubyihutisha kugira ngo mama azasubire hanze byose byararangiye twashakaga yuko tubikora mu kwezi kumwe kuko amafaranga yari ahari nta kibazo cyari gihari cy'amafaranga wenda umwanya niwo uri kuba ikibazo kandi nashakaga guhita mporofiti iyo famiye yanjye yose yari yaje
maje guherekeza Sheri naragarutse ngiye kura wa mukuze mukuze wanjye aranganiriza ahambwe ti pro baratujyana twenyine tuganire turagenda turaganira mukuze wanjye arambwira uti wihanganira ibintu ngiye kukwereka ariko uyu mudemo kabisa ntaga gukwiriye jama yagiye muri telefone anyereka video we n'undi mutipe mugenzi we uwo mutipe we ntakumuzi bari kurongora uriya musheri wanjye anyereka iyo video arambwira uti video nayimufashe kera hashize igihe nuko nayibitse gusa nk'urwibutso nta n'ubwo narinzi yuko nyifite nuko ngiye kuri email nkayibona uti uyu mudemo mbabarire ibintu byo kubana nawe ubireke imbebi ni indaya keka niba atakiri indaya ariko uyu mudemu yari bitch ya danje imwe mbi arambwira uti ntihakora mu kabari kano na kano numva ariko akambwiye ntago ari kushira wanjye akora mu ndambwira uti hoya akora mu kitwa gutya arambwira uti ubwo yari imutse uti uzagende kuri kara kabari ubaze umudemu witwa gutya bazakubwira amateka ye uzumirwa nta mugabo n'umwe usohokeraga muri kariya kabari utaramurongoye kuko ngo nyine ngo yarabayeho nabi tu ibyo uwo mukuzo wanjye arabimbwira ngo turiya mudemu yarabayeho nabi ubuzima bwaramucanze kuko ari nyine iwaba ari abakene bimaje kumucanga nibwo yatangiye kujya mu bintu by'uburaya iwana aricuruza pe aricuruza abagabo baramurongora ari benshi numva birambabaje numva binteye ikibazo gikomeye kubona umukuze wanjye yararongoye umusheri wanjye ahahise naho harambabaje kubura mukobwa atarahambwiye ariko ndavuga uti ibyo ni iby'ahahise yarahindutse ngenda muzi ahubwo gute kuze wanjye yamurongoye nkumva nanone gushakana nawe umukuze wanjye yaramurongoye biteye ikibazo numva ndavuga ndaza kubitekerezaho neza numva icyo gukora jamara mbitero ntago ari ibyo gusa bro uti ntago ari icyo kibazo cyonyine ikindi ngiye kukubwira kirakomeye utesura mudemo mwaba mwararyamanye ndavuga se pro kuki uri kumbwira ibi bintu kuze wanjye arambwira uti bwiza ukuri niba mwararyamanye ndamubwira uti inshuro nyinshi pe twararyamanye kuze wanjye kubera ukuntu ankunda nagiye kubona mbona yifashe mu mutwe mbona zenze amarira mu maso arambwira uti bro uyu mubibi ararwaye arwaye HIV umutima warasimbutse bro noneho kuko numva uburyo mukuzo wanjye ari kumubwira aramuzi pe yarabimbwiye umutima urasimbuka numva ugeze mu bihaha ndavuga uti si ibintu umbwira ufite igihamya ahita ambwira uti uyu mujama bari kumwe uyu mujama twari turi kumwe turi kumusangira twamurongoye turi babiri ariko mu by'ukuri uyu mudemo ubundi yaryamanaga n'uyu mujama njye nuko nagiyeyo bino biraho nsanzeyo umubebi mbona ukuntu umubebi yemereye aduha twese niri rimwe namuriyeho ariko nyuma y'icyo gihe jama yaje kurwara jama ararwara abaje kurwara ngo nibwo yafashe uriya musheri wanjye amujyana kwa muganga asanga bararwaye bombi kuva icyo gihe yahise amwanga kuko ngo baranakundanaga uwo mujama ngo yahise amwanga aravuga uti wowe no kwica umuntu wamwica kuko nyanduje ubizi ndavuga ufite icyayi kimenyetso kibigaragaza arambwira uti ntago nahamagara uyu muniga kubera yuko yakumva ko muteje abantu kandi ni ibanga ryanjye nawe ngiye nagize amahirwe njya kwa muganga nsanga ntigeze nyanduza uti rero bro mbabara noneho ujye kwa muganga bro byarandenze iryo joro ntago nasinziriye wumve ngo na Sheri yarampamagaye nijoro kumwitaba birananira ndavuga si uyu mukobwa ibintu bambwiye byaba ari byo ndavuga se kuki yaba yarabimpishe birancanga nakoze iki bwarakeye ndavuga uti rero n'ubundi amaherezo niba kuko ndwaye n'ubundi ntacyo nabihindura kuko hashize igihe kinini turyamana reka njye kwa muganga naba ari nabyo mbimenye kuko brada uwo mujama uwo mukuze yarambwiye uti ugiye ugasanga urwaye ugahita utangira gufata imiti nta n'uwamenya yuko urwaye n'uwo mujama w'umushuti we niko byagenze nta n'umuntu umwe wigeze abimenya uko yanganaga niko yagumye kungana ahubwo yagumye kwiyitaho kurushaho akora siporo bikijama kabisa ubona kimeze neza kuko anyeretse amafoto ye ntabwo wabimukekera nagiye kwa muganga mu gitondo muganga mfata amaraso muganga abona ndimo no gutitira nataye umutwe muganga amaze kumfata amaraso arambwira ngo ndi muzima abagabo yaka njya ahandi bro nagiye ku mavuriro atatu nsanga ndi muzima ndavuga se kuze yambeshye urombe biyamwitira yakose ko nanjye namwiboneye mu ifoto
nahise njya kureba Sheri ndamubwira uti Sheri ndashaka ko tujyana kwa muganga bebe mubwira ngo tujyane kwa muganga mbona ari ikanze arambwira uti se kubera iki ndamubwira ngiye ndashaka ko tujyana kwa muganga nk'umuntu tugiye kubana tumenye nuko duhagaze nanga kumwereka yuko namuketse bebe yarankani yarambwira uti ntago byemera ntago njyayo maze igihe kinini ntajyayo Nahise mubwira utoki bivuze ngo ibyo bambwiye nibyo urarwaye. Bibi uwo mwanya yazenze amarira mu maso mpita mbibona ko nta n'icyo afite cyo gusobanura yahise abibona ko nabimenye. Bibi yararize arangije arambwiye ati Sheri uwo muntu twiciye urukundo ninde ko nanze kubikubwira kugira ngo utanyanga kuki uwo muntu abikubwiye. Nahise mbibona ko mbebe seriye ntakubeshye buri umujinya waranyishe kwihangana birananira namukubise urushyi rundi rwiza ndahubwira uti wowe urashaka kunyica kunyica mu ibanga ryawe ngo ni urukundo bebe yarambwiye uti ntago nakwanduza uti ndabizi ntago nakwanduza uti ngiye muganga wanjye yaranganirije arambwira uti nimfata imiti neza uti virusi zikamara kunciramo ntago nabasha kwanduza umuntu uti gusima nyifite ariko sinabasha kwanduza umuntu uti niba ugira ngo ndakubeshye shaka ivuriro wowe ubwawe ushaka tujyane kwa muganga tubisobanuze ubyumve bo arambwira uti cyatumye mbigwisha nta kindi nagira ngo utanyanga cyane ko nari mbizi neza yuko nta kwanduza nanjye naravuze uti ngomba kwiyitaho nkafata imiti neza kugira ngo ntazaguhemukira ariko uko niko kuri kwanjye bro bitindaho numva birancanze ndavuga se ndemera ibyanendeka ibyane nibwo nahise mvuga utari kureka nze kuza kwibariza umuganga kuko hari abaganga benshi tuziranye baranganiriza numva nyine bibaho ko iyo mubyitayeho rwose ushobora gushakana n'umugore ngo ntakwanduze rwose pe pfa kuba mubizi mwembi birashoboka arambwira uti niba umukunda abana nawe gusa muzabyibuke mujye mubyitaho ajye aguma yiyiteho ntazigire yirara na rimwe kandi ikindi mujye munategura na mubikore bimeze neza numva umuganga arankomeje somehow numva umusheri wanjye nanamubabarira cyane ko n'ubundi byabaye naje kumubwira ko mubabariye ariko iby'ubukwe numva twabigenza gake bro numva nkifite ubwoba niyo mpamvu nari mvuze uti rero wowe nk'umuntu nawe wakoze ubukangura buze ikindi wowe uri umuvandimwe wanjye ntiwancuka ntiwanyoshya ntiwanduha ngira inama uyu mubebe ndamukunda sinakubeshye ndamukunda pe sinzi niba nzabona n'undi mukobwa mwiza nkawe none bro ibyo bintu bambwiye koko nemere mbikore nibyo nemere mbane nawe mfate risike cyangwa wangira iyihe nama gusa ntakubeshye ndamukunda pe ibyo byo nibyo ariko nabuze amahitamo hagati yo kubana nawe no kubivamo kuko kubivamo ndabona ntabona imbaraga kubana nawe nabwo nkaguma kugira ubwoba gusa mu gitondo twavuganye musaba imbabazi ndamubwira umbabaririre yarihamarangamutima yaramfashe ntabwo nashakaga kukubabaza namubwira ko mukunda pe nk'uko mukunda ndanabimwibutsa ndabimubwira ariko mfite impungenge zo kubana nawe bro si ukwiyahura mani barungira inama